Ndahari, twagira ngo tubanze tuvuganeho ikintu kimwe. Mumeze mute? Mwaho. Aho tumeze neza. Mbese ute se wowe? Ari. So muri agatuza akareza. Nari ngiye mu nama. We nta muyobozi ukuri mu nama, wowe wagiye ugufunga wareza agatuza gusa. Akareka nawe. Cyangwa nanone urongera ufunge icwaga nka cya gihe. Ese ko nakumenya, wowe ugenzwa n'amaki? Nawe sinkwibuka. Njyewe se? Kirimo ndagenzwa n'amaguru ariko. Hanyuma wowe? Nyuma se njyewe urabona ari umutwe ndimo ndagendesha cyangwa ni amaguru? Akusha we nta hantu nkuzi. Kuba unzi ibyo biragaragara kandi biranumvikana. Niba unzi, ngambwira aho uri. Okay, ndakwibutse. Si wa munsi wankubitiye iwanjye? Birumvikana. Hanyuma se njye nagiye kujya kugukomagura utanyenereje, hanyuma ko uvuze ngo uranyibutse, urabona njye napfuye cyangwa njye narapfuye ngo waramukomaguye umuyobozi? Yarankubise ngiki pe, ndaryibutse, cyankubitiye n'iwanjye sha, asuzugura. Nta kuntu nabura no kugukinga. Nanje nyine ngo mbwire bya bindi. Bambwiye ngo bamubwiye kuri phone ngo nzaze umbwire, ubwo nyine narinje. Buriya rero nari nkiri kuri uyu nguyu. Hanyuma se ko nshimye ko wankubise ukagenda, ese wankubise ujya munsi wari uje gushaka iki? Narinje ngo mbarure nanjye umenye mu baturage bawe. Njye nakubwiye ibyanjye byose, numva ntushatse kubyumva, ugerekaho no kumbwira ngo kudakubita imbwa byorora umusebe. Nanjye rero nahise mbikwereka ko koko kudakubita imbwa byorora imisebe. Ehe, ubwo rero nshimye ko wankubise ujya munsi ukagenda, ko si uyu munsi uranshikira he? Nagucikiye n'ubundi ntabwo habuze, n'ubundi ndogero magucikiye. None se uri bunshikire kandi uri kumwe na fande? Afande wuhe? Uyu nguyu se ntabwo uzi? Uyu? Ni fande. Afande ureshya gutya se wamubonye? Ako se wakigoryi kivanze n'igicucu, wakigoryi, afande ureshya gutya? Afande, kuba afande ni ukuvuga ngo uri muremure cyangwa uri mugufi? Tuvuga. Oya, nako Imana imbabare kuba nkututse, ngenda afande. Afande. At this moment. Tuvuge ibintu dusubire ibindi. Ko tuje umbwira ko uje gushaka uko wibaruza kuri uyu muntu, ubaye afande gute? Twahuye umbwira ko wowe n'ubutaka mwasinyiye kontara ko utazigera ubuhemukira ngo ubusige, muzakomeza mureshye nta bindi. Umva wesha, ibyo ngibyo byihorere mwana. Twebwe abapolisi b'igihugu dukora kinyamwuga. Niba naje ubu se wenda Imana yakunyeretse ko ari we narinje gutwara, ahubwo ndakujya, ntabwo ndi bugusibe. Ibyo ngibyo ngezanesha ngo ni ibiki biki? Ndakujyana. Ntumusige. Ndakujyana. Burya mwese munare. Ahubwo ndakujyana uri indembe kugira ngo wemere. Njye ndi indembe? Cyane. Ndakujyana uri indembe, kanze nkwereke, kanze nkwereke. Mufate, mufate. At this moment that he knew. Run. Bose umva, cya kintu ntabwo wa muntu asanzwe, urubona ikintu ankubise. Ngo kiriruka sha, n'ubushize niko wangenje, ariko buriya bizakina. Ahubwo nzazana batayo ubutaha, nzazana batayo sha. Gusa.